Tuje na none ikaze cyane kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari abantu bagira inyatsi kubera ko bafite ibintu babatongeraho, ukajya ukora ariko amafaranga ukorera ukayabura. Ntabwo ukora ngo ntabwo uhomba cyangwa se ngo ibyo ukora ubibureho, ya urabibona urayabona ariko ntumenye ahantu agiye. Nimba hari ikintu kizengereje abantu gitumye abantu basaza nabi nta kintu bafite, ni iyi nyatsi, ni mbi cyane. Ariko muzi imvune zo gukora ugakora imyaka 5, 10, 20 nta kintu na kimwe ufite. Ntabwo muri kumva ukuntu bibabaza. Hari ubwo umuntu ashobora guhita avuga ati ubwo muntu nta gahunda agira, nta ntego aba yarihaye, mbega nta murongo ngenderwaho w'ubuzima bafite. Reka da, abawufite ahubwo se amakarine aba nuzuye intego runaka, uyu mwaka noneho nzakora iki, nzakora iki? Bene uyu muntu ntajya buri kintu kimwitambika kandi gikomeye atari busimbuke, ukajya kumva ukumva wenda nko ku bantu bagira abana, sinzi ngo umwana bamwibye Minervale, wenda hoho ushobora kuvuga uti nzajya nishyura nohereze bordero, ikiri bugende ntumenye ukuntu bigenze. Cyangwa se ugasanga murarwaragurika, muhora kwa muganga, iyi ni inyatsi, nuze ntimwishyura. Kurwara ni ibintu bisanzwe, ariko hari ibintu ubona bikabije pe, bikabije, ukabona umuntu ntajya abona agahenge. Kandi wareba ikintu gitera ubwo burwayi kikabura, kwa muganga bagasuzuma bakabura indwara, mbega ibintu bikaba nk'ikize nk'icyapa bati kwa kanaka n'ibi bibabaho. Cyangwa se ukajya kubona ukabona ikintu kirituye, mbega ntago bitana no kumenya ko amafaranga yabonetse, kandi akaba ari bya bindi ugomba ntago ari ushobora. Oya, ikintu wenda ushobora gukora wagikora cyangwa ukakireka, ariko hari ikintu ugomba, byanze bikunze kugomba, uko byagenda kose uragomba kubikora. Ahangaha rero nibyo byitambika, ugasanga ibintu mana yanjye nta niri na rimwe, nta kwezi na kumwe urahumeka, nta kintu cyakujyanye amafaranga ukavuga uti mana we nari nzi ko ngiye kubigeraho, ariko bikanga ugakora ariko nta kintu. Iyo bimeze gutya rero urihumanura. Nagiye mbabwira ibintu bitandukanye byinshi byinshi byo kwihumanura ku bantu bafite ikibazo nk'iki. Mwabonye ko no muri komante bamwe batubwira bati rwose inyatsi yatandukanye natwe, bati wenda ntabwo turagira ibya mirenge, atariko nibura n'utwo umuntu akoreye abasha kumenya uko aducunga, abasha kumenya niba ari utwo kwizigamira uko yizigamira. Ariko ubundi iyo bikaze, iyo utarihumanura wenda nk'uko uhumanye uburi zero. Ahangaha rero iyo umaze kwihumanura, ikindi kintu gikorwa ku bantu batongerwa ku mafaranga yabo cyane, muzi ko ushobora no kujya guhahira umuntu kuri botike akagutongera atitaye yuko ubutaha uzabura yo kuza kumuhahira. Ufata icunga orange cyangwa orange mu cyongereza, amacunga 3 ukayasatura, bibaye byiza ushobora kuyakamura, icyo dukeneye ni tura tubuto tuba muri yo. Ubu ugafata kamwe witonze ukabanza ugakuramo utubuto twako, ni amacunga 3 kandi dukeneye imbuto zo muri yo yose, ugakuramo imbuto zayo neza witonze. Ibi ntabwo babikora birukanka bahubagurika, oya, kuramo imbuto neza uzimaremo umubare wari wose uri busangemo, urangiza ushobora kuzironga ukazirambika ahantu zikumuka, none utuno tubuto ukareba akantu udufungamo ukatubika mu kantu bikamo amafaranga, muzambwira ntabwo butaba zatongera ngo bifate amafaranga yawe. Ikindi ku macunga, iyo ushaka kumenya ubundi uko numva njagaraye bimeze bite kuko ntari kwiyumva neza, kumenya igihe urimo, muzafata icunga rimwe ryonyine, ndumva narabiteguyeho ubushize ariko akamukajyanisha. Noneho urebe umubare uri mu iryo cunga, umubare uri busangemo uwo ari wo wose,
uwo ari wo wose aba ariyo zaburi wifashisha muri iyo minsi. Akenshi hari ubwo bisanga bitameze neza, haba inyuma haba n'imbere, usanga ntabwo bimeze neza pe, kwakunda umuntu aba yumva atameze neza. Noneho zino mbuto ujye uzishyira mu mazi uyakarabe isaha iyo ariyo yose, numara kuyakaraba za mbuto uzibike, ubikore nibura iminsi irindwi. Ubwo ni ya zaburi ukomeza gusoma, na za mbuto zo muri rya cunga nizo ukomeza gukoresha. Ntabwo dukoresha imbuto twakoresheje muri ya macunga atatu nababwiye birabira ukwabyo. Impamvu mbibasubiriyemo, ndabizi iki kibazo nari guhura nacyo, hari abantu badasoza ikiganiro bakambaza ibintu navuzeho. Mujye musoza ikiganiro nkora iminota mike ishoboka, hanyuma bajya bavuga ngo nkora myinshi bw'ibyo simbizi. Ibi ni byo mba napanze. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho. Kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.